none rero umubyeyi wacu wa mbere yaje kuraba bitewe nuko yasomewe bibiliya icuritse yabwije mu gihe cyo gucuritse no mu ishuri niko bigenda buri ikibazo itacyumvise kugira ngo uzatsinde ntago babiyoye kandi bavuga yuko ngo iyumvise ikibazo neza buryo mwatiye byanze bikunze mwatiye watsinda iyo wumvise ikibazo neza wacyumvise neza byanze bikunze mwatiye watsinda rero Satani ntushobora kumva neza ikibazo cye kwa gushutse kuko ibyo Satani akora biba birimo uburiganya bigusaba kubuzi neza ijambo ry'Imana kuba abantu barohamye ngendeye amadini dufite ibidini bikomezwa dufite nareba dogitirini yabishinze igihumbi ubwoba burangije ngo ariko si ubwoba bw'ubwoba kubona ko kumenya ngo Satani yavuze w'ibiganiro w'amasomo ari gufasha amateka n'ubuzima bwa benshi guhinduka kuko dukunze kubabwira n'ibyo byishimo byacu ni wo munezero wacu twizere ko muri kuri abagenda rero aho muri bice bitandukanye by'igihugu cyacu cy'u Rwanda no mu bindi bihugu twirebe nyine turi kuri abagenda Pastor François mwamutse mute ndaramutse neza nanjye narabagenda yego yego no kw'Imana bahora ko babuhari ngo tuma turabagirana kurenza rero ibice bitandukanye by'isi bamwe ni bwakeye abandi ni mwiriwe abandi bamwe ni ku manywa hari nijoro ariko byose nta kibazo rero ndi mu batatinze twakwimbika mu ijambo kugomeza gusobanura ukuri kw'ijambo ry'Imana kandi mu byukuri n'umugisha kuba muri bino bihe turi kubona umucyo kuri ijambo ry'Imana benshi bakaba bari kubuhuka urujijo n'imitego yagifata benshi bikaba biri guhishuka kandi burya uyu mutego washishutse biba byarangiye ngo ibuye ryagaragaye ntabwo ribarikishe isuka rero nta mabuye yagiye abantu bayatsitiraho benshi cyane ariko ubu kuri iyi nshuro turashima Imana ko umucyo warashe imitego mitindi ikaba iri kumenyekana umunsi ugiye kuganiriza abantu ku isomo rivuga uburyo Satani yagiye asomera abantu bibiliya Satani agasomera abantu bibiliya akigisha abantu ijambo ry'Imana bakaryumva ariko batazi ko ari Satani uri kubasomera ijambo ry'Imana abantu ntabwo bazi ko Satani afata bibiliya akayigisha icyo ni ikibazo gikomeye kuko buriya niyo ngaruka iri mu isi ni izo ngaruka ziri mu isi kuba ibyitwa imyemerere yemwe no kuba muri christianism ariko zikomeza kubona buriya nka bihugu by'abarabu hari aho isilamu si kuba ari abana beza mu bigaragara ni abana beza rwose ntabwo kugira ngo bapfa kwiba uta amafaranga hasi ukazi kuyasanga cyangwa se bakayarangisha usanga ahantu hari disipuline wenda se twiga imana ikigira imikorere yayo aho igaragaza nk'imana n'uburyo igira neza rwose ubugira neza bwayo ariko abantu bajya bibaza impamvu muri christianisme hari ubu usanga hari abantu b'ubugegera ibyaha bitandukanye cyane da amakiristo yitwa umuntu wa gikiristo n'amakiristo y'abayisilamu biratandukanye usanga ahantu batuje ameze neza bati nk'ahangaha haba mu mujyi wa kigali hari mu mujyi wa kigali hari amakaritsiye za nyamirambo usanga hatunganiwe rwose ameze neza kubera ko usanga ahenshi cyane hatuye abayisilamu aho ugasanga ahantu nka za Gitega na hehe usanga arimo abakirisitu n'iki usanga ni ahantu haba amabandi ukibaza ibintu biterwa n'iki twashaka kuvuga rero
ikintu kitwa kristianizime mu isi natwe turibo na ni angle tubamo ariko abantu bari bibaza ngo kuki usanga ari ubwicanyi usanga ari ubandi ubugegera usambanye indenga kamere n'iki bitirwa iki ngo nandi madina bikora nandi madina bikora ariko ku mugaragaro kuko nk'abisilamu wowe sibyo abagore benshi barabibiri inyo iri kuvuga abenshi bakwibona ku murongo bigize bite impamvu turi kuvuga ibi ngibi niko tugiye gusoma kwerekana ko bibiri yisomwa ariko ububandi ubugegera sibyo bwisukuru ugasanga ni bwinshi cyane baraza kukubwira bati zari kayida zo ko ziba nyine zari kayida zo ziri dekarara bo ntibihisha iyo turi muri uwo murongo ubu ngubu twatangije igikorwa runaka ntutumenye impamvu tubikoze ni iyi ngiyi bwayi ni bubi kuko bati kuko ni sekibi banigira beza kuko bati niyo mpamvu iki gihe yigize nziza ariko ukabibona koko none icyo turi kuvuga ko twirata twebwe ngo abakristo ngo turi abana beza ugasanga nibo abantu bagira inzika bagira ubugome bagira iki ukibaza impamvu yabo ni iyi ugasanga abantu bashavuye amadini kandi bava ngo basomye bibiliya kandi tubamye neza ko bibiliya ari ijambo ry'imana ikibazo ni iki ikibazo ni uko satani yasomye abantu bibiliya kandi amaze kuyibasomera arayibigisha bavuka gisatani kandi basomye bibiliya nk'iyo usomye itangira ibice bitatu umurongo wa mbere dusoma uri kunavuga ravuga ngo inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose uwiteka imana yaremye ibaza uwo mugore iti ni ukuri koko imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi ati ni ukuri ngo imana yara uwiteka imana ngo ibaza uwo mugore iti ni ukuri koko imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose uretse imana yaravuze iti yaravuze iti imana yaravuze iti bagiye buriya hari igihe njya numva nk'abantu bari kwigisha noneho iyo umaze kumenya kuri nk'ubu unyine uramenye ijwi rya satani wakumva abantu bari kwigisha ukumva agenda karakwisha ukumva wanavuga amatwi kuko uba uzi neza uri kubwiriza uwo ari we kandi ari kubwiriza iki bibiliya bitewe n'ibyo arimo avuga n'uburyo arimo guhekera ijambo ry'imana satani rero ajya kugusha umuntu wacu wa mbere yamusomeye iki ijambo riguretse ry'imana ararigoreka ijambo ry'imana ubwo ariyo ni ukuri ariko ubasha kurigoreka bitewe n'inyungu ufite bitewe no gukoresha uwo ari we ngo ni ukuri koko imana iravuze iti ntimuzajye ku giti cyose cyo muri ingobyi ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi bavandi turi kubabwira aho kugwa kwa muntu kwavu akaga ka muntu katumye isi ihumana ni uko satani yasomeye umuntu ibintu satani akimara gusomera eva ibira rero yahise acaganukirwa uzi ukuntu yasubije uwo mugore arayisubiza ati imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi n'izo imana yatubwiye iti ntimuzazirye ntimuzazikoreho mutazaba nawe yiyongereho akandi ariko abantu bazi ko burya eva nawe yamaze kuvangirwa nawe yashutse satani nawe yishyiraho iyi ariko satani we kumushuka ntacyo byamubwiye yari azi neza ko amaze gucanganyukirwa kuri kumwe abantu iyo bigishije ibya satani sibyo ababyakiye nabo bahita bacanganyukirwa sibyo nabo bakavangirwa bakabiha abandi nuko urundi rwa mucanganyiko rugasirikira ahantu ugasanga abantu bose babyawe n'iki n'amagambo y'inyuma ese dusuzumye aya magambo ibi satani yavuze ese kuko imana yigeze ivuga ngo ntimuzajye ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi mu by'ukuri ya mbere ya satani tuba tubwira abantu nk'amwe bavuga ngo twagiye tubivuga byaje muri iyi mpande ivuga ngo muri matayo gatandatu bitatu gatatu akavuga ngo umushaka ubwami bw'imana no gukiranuka kwayo amadini akaba asomera ngo umushaka ubwami bw'imana no gukiranuka kose satani ni umuhanga kujya gute kugoreka ijambo ry'imana gato ho gake kandi yari kuretse
kabakabaye ega satani ntabwo afite ibyo byose ngo akubita hasi no ararifata none se iriya kose nimba ariyo yashinze amadini ibihumbi bitabarika ngo bagerageze gukenuka urumva gukenuka kose ni ugukenuka ngo kugato no kukanini none se gukenuka kugato no kukanini si intero sinyikiza amadini yose rega ijambo rimwe rishobora guhindura igitabo cyose cyane none se siyo mpamvu se abantu bose bavuga ngo nyine ngo kujya mu ijuru amadini yose ahamya yuko kujya mu ijuru bisaba yuko nta cyaha ufite ugomba kugerageza gukiranuka ku gitoya no ku kinini amadini yose yemeye ko ibyaha byose byo kutibingana buriya biba bishingiye kuri ijambo ngo mushaka kugaya imana no gukenuka kose ariko imana yo yaravuze ngo yesu yaravuze ngo ni ugushaka gukenuka kwayo gukenuka kw'imana ni kurakingwa ni impano twakira ni igikorwa twakorewe twagezwe cyo twakira ariko iyi kose ni ibintu wowe ugiye gutangira gukora ijambo ry'imana nk'iri rero ryasomwa satani yarigoretse abantu bakaryakira nuko umushinga wo kuratangiye amadini yakaba aratangiye kandi buriya twabivuze ibintu byose bishingira ku byo wizeye ijambo rya satani ryabonetse nyine rirabyara ibyara amadini ibyara abahanuzi ibyara abavugabutumwa ibyara abapotere ibyara ababishopu ibyara amadini ibyara iki bavandimwe ibintu birakomeye cyane dusomere itangiro kabiri umurongo wa 16 n'urwo 17 uko imana yari yavuze ngo uwiteka imana iramutegeka iti ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka 17 ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakirye kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa uwiteka imana iramutegeka iti ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo ariko satani we yavuze ngo ariko imana yavuze ngo ntimuzajye ku giti cyose imana yavuze ngo ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi mujye mukiryaho uko mushaka satani we aravuga ngo imana yavuze ngo ntimuzajye ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi imana yavuze ngo ku giti cyose muzakirye uko mushaka keretse igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi satani wahita avuga ngo hari igihe imana yavuze ngo ku giti cyose nuko rero eva kujya eva nta jambo ry'imana afite muri we iyo aza kuba afite ijambo ryuzuye yari kuba rye ikigo cye asubiza satani yari kuba ati mbere nambere icyo kibazo mbajije urayobye burya akenshi iyo ubajije ikibazo nacyo ntucyumve neza gusubiza urabizi ko bigorana biragorana uyu nusubizana nabi ikibazo utacyumvise no mu ishuri niko bigenda burya ikibazo iyo utacyumvise kugira ngo uzatsinde ntabwo biba byoroshye kandi bavuga yuko ngo iyo wumvise ikibazo neza burya mwatsiye byanze bikunze mwatsiye watsinda iyo wumvise ikibazo neza wacyumvise neza byanze bikunze mwatsiye uratsinda rero satani ntushobora kumva neza ikibazo cye ko agushutse kuko ibyo satani akora biba birimo uburiganya bigusaba kuba uzi neza ijambo ry'imana kuba abantu barohamye njyewe ndeba amadini dufite ibidini bikomezwa dufite nareba dogitirine yabishinze igihumbi ubwoba burangijeho ariko si ubwoba bw'ubwoba kubona ko kumenya ngo satani yavuze ntabwo byorohera abantu kabisa ubona rero umubyeyi wacu wa mbere yaje kuraba bitewe n'uko yasomewe bibiliya icuritse yabwirije muri kimwe gute icuritse ariko reka turebe matayo kane duhere umurongo wa gatanu maze umwanzi amujyana ku murwa wera amuhagarika ku gasongero k'urusengero ngo amujyana he amujyana ku murwa wera amuhagarika he ku gasongero k'urusengero ese kujya atamuhagaritse ku gasongero k'akabari ariya nyine ko ari mu rusengero agira ngo amwemeze satani nyine abantu bamenye satani akorera hehe kuki yamujyanye ku gasongero k'urusengero
mumurwa wera mumurwa wera ee mumenye satani atuye kuki atamujyanye mu kabari kuki atamujyanye mu kabyiniro ngo mugeragereze ati turi inkumi zambaye utumini turabanywa atabi iko babwire satani kandi kamubwire uriya hana mujyana ku murwa wera abantu buriya yagiye nagira ati bavuga ati ugizibona ibintu tureba muri filime bakabona ikintu kimeze nk'ikiyoka cyo kugerageza Yesu ntabwo ari kurareba imesaje kwe satani kiriya gihe yaje kumanika ubucyo uzi ko wa mugani hari amarayika bakoreraga Yesu urabizi n'iki gice iyo kirangiye iki gice kirangiye umurongo wa 11 ngo umwanzi ahera ko amarayika maze haza amarayika ajya gute baramukorera Yesu hari amarayika ajya gute bamukoreraga Lusoferi aje n'ubundi yaje mu bwiza yarahuranye ariko Lusoferi ntabwo ubwiza yabwambuye Satani ubwiza yahoranye mu ijuru ntabwo Imana yamwambuye n'ubwenge afite ntabwo yamwambuye niyo mpamvu ari marayika w'iki ni marayika w'umucyo ni ikimarayika cy'umucyo rero buriya Yesu kugira ngo umuvumbure yuko ari we ni amagambo ubundi mu bigaragara Satani ntawe yaratanye n'abangaba baje kumukorera baje gukorera Yesu nawe yaje ari marayika arazira ati rero yo atajya kumusomera ati none baramubwira ati baramubwira ati niba uri umwana w'imana niba uri umwana w'imana ijugunye hasi kuko handitswe ngo izagutegekera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge ku ibuye iri jambo ryari zihariye ngo niba ngo izagutegekera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yabo iri muri Zaburi iri muri Zaburi 9 na rimwe gucu Zaburi 91 ya Zaburi nziza cyane ahangaha Satana aje gukweshoninga aje gushyira mu kibazo ku mwana w'Imana kwa Yesu ngo niba uri umwana w'Imana koko kwa kukaburi muri make abishyize mu kibazo ubundi dore ubundi hano tuzingiye rero Satani yabwiye abantu ngo nimba uri umwana w'Imana niba ushaka kuba umwana w'Imana yize biproving ntabwo umwana w'Imana ntacyo ukoze kugira ngo bigaragare kuri kuko ugira ikintu ukora ariko kuba umwana w'Imana iyi niba uri umwana w'Imana ubundi ugomba kuba ufite kwizera kuvuga ngo ndi umwana w'Imana kuko nabigizwe byo si byo nta kindi kipruvinga uzi ko Satani yaraje kupruvinga cyangwa se no kugerageza identity yanjye Yesu Yesu abwira Yesu kugira ngo ajye gute ngo abiprovinge abyemeze ese ntibyemeza sibyo ariho benshi bagwa rero ibyo yavuze ngo ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyukunda nabera by'iteka ryose Satani ati Imana yarababeshye hariya Imana yavuze ngo murabera ubu se uzakora icyaha ucecekere wicecekere atangira gukweshoninga akamubwira Satani ni umugome kabisa sasa rero uyu mumarayika w'umucyo aje amaze kubwira Yesu ngo niba uri umwana w'Imana aha Yesu aba yamumenye uje ariko abantu kuki umva ijugunye hasi kuko wanditswe ngo izagutegekera abamarayika bayo bakuramire Satani ari gusomera Bibiliya ne Yesu Imana ari gusomera Bibiliya Imana reka mubaze wa muntu we ko Satani yagusomeye Bibiliya warabivumbuye ko yayisomeye apotre wawe ko yayisomeye pasiteri wawe agahagarara imbere uzi ko Satani ahagarara mu bantu ahagarara mu biterane akigisha Bibiliya ntibavumbure ko ariwe uri kwigisha Bibiliya ariko se uyu muntu usomera Bibiliya Imana urumva yatinya nde yasomeye Bibiliya Imana kandi yamuhagaze imbere y'imarayika urya rero ni ikintu kijya kinsetsa
ara hantu mu sengero usanga ngo bafashe nguni ngo bashaka gufata satani eh bafashe nguni ngo bafashe nguni satani akavuga ati ati ni mu nkorere kabisa ni mu nkorere ati urusengero rwanyu ni mu butunganye none se kwa rwa rurwe n'ubundi ariko ba satani ntabwo nyine rwa rusengero n'ubundi rwa rurwe eh rwa rurwe kandi ijambo ravuga ngo wazuruka niki ngo ibindi byose ngo bisa n'Imana yego nyine buryo ari kubyukana ati ni mweza urusengero rwanyu ni mweza urusengero ukanya tubukoreremo kabisa eh ibi bintu biteguwa kuba satani ari we usomera abantu bibiliya nimba wambagana yarasomeye Yesu bibiliya akamusomera ijambo ry'Imana ati rwose niba uri umwana w'Imana yaranditswe ngo izagutegekera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yayo mudakubita ikirenge ijambo naryoshye iyo Yesu ataza kumenya ko biri kuva kuriya mu marayika uri kumu abenshi uyu marayika ntiyabagendereye ariko se ubundi akantu ntiyabagendereye marayika uyu nguyu bamwe ntiyabahaye ibitabo si ibyo dusoma bisoma hari ibitabo bikomeye byizerwa mu isi n'amadini kandi uyu marayika yaramanutse abaha ibyanditswe bamwe ngo bagiye banigagura marayika abaha ibyanditswe ni ibitabo byemerwa kandi byitwa ibitabo bigize gute bitagatifu uyu marayika ni wagiye usanga abantu benshi bagiye bashinga amadini rimwe nyine akakwereka mu izina rya Yesu bamwe bageze ba apotre tukunze kubivuga Pawulo ari kubiyama bakuye niba kabicumi na rimwe ati abo ba apotre nibwo muhita bakomeye ariko abo ngabo bakoreshwa na Yesu wundi kuko batigeze bavuga gukiranuka kw'Imana ari bwo butumwa bwiza bavandimwe ibi bintu turi kuvuga gutya birakomeye cyane dore ikindi kibabaje nk'uko urabona satani asomera umuntu iyo bibiliya uko asate noneho uwo muntu abisomeye agahita abifata nawe akazajya kubisomera abantu ariko mvanze icyo ndi kukubwira ujye umenya ko aza yambaye igishura kera cy'umweru ariko se ngo nk'iri ijambo ngo izagutegekera abamarayika rwose umuntu yahita yijugunya kugira ngo abamarayika bamufate yerekane izo mbaraga kose ni jambo mwaza mujyana ku murwa wera muhagarika ku gasongero ku rusengero mvuga ati niba uri umwana w'Imana ariko wumva ikibazo gikomeye akantu Yesu yamuvumburiyemo niba uri umwana w'Imana ibikorere ndi umwana w'Imana none bikorere bigaragaze ndi umwana w'Imana none mbikorere yewe kandi narabigizwe byo niwe ijugunya abamarayika bakakuramira niho uburiwe ubundi ubu nturiwe nutabikora ntabwo uburiwe nutabikora ntabwo uburiwe siko kakiza satani yigisha ati yego Yesu dupfire ariko dukiranuke tubikorere none se gukira ko kw'Imana kurahagije gutyo gusa oya tubikorere none se sayidi bituye kandi n'ibindi babwira marayika aba yambaye igishura kera n'abakubita bamwe abandi arabajyana mu mageza bagafungwa abandi abaca amaguru abandi bakoresha ibintu bikomeye abandi arabaniga hari ibintu birakomeye nubwo tubivuga sinzi ariko Imana ishimwe cyane kuko kuri kumenyekana ariko turi kubwira abantu ngo nimba satani yarasomye bibiliya Imana kugira ngo ayigushe yego ubu ngubu yasomeye apotre wawe yarokoka ate kandi hari ikintu abantu bagomba kumva uyu satani nanakubwira ukamwumva ukamuvumba ntukeke ko azagaruka none se aha ngaha yarishoza ingaha azagaruka soma umurongo wa karindwi tumve ngo Yesu aramusubiza ati kandi handitswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe yaramwihanije hano handitse ngo Yesu ubundi hano niho nawe yihishuye abantu bajya bavuga ngo ari ku Yesu ngo ni Imana kandi niho Yesu yihishuye ati uri kugerageza nde uri kugerageza Uwiteka Imana yawe haranditswe ngo ahita amukubita ijambo rikomeye cyane satani kandi umusubije uzi ijambo ry'Imana amenya ko wamujombye yego so rero
ibi ntabwo byoroshye Francois dore nicyo twavugaga ubundi iyo umvise ijambo rya Kristo ugenda bite ibyo turi kuvuga impamvu Satani yigishije abantu wenda se niyo turebye amateka yacu kuva idini ryagira mu Rwanda rya irya bijya gakondo rya risanzwe none uri rya Kristo ryaje mu gihe cy'1900 byaje kudusohoreza 1901 ibyo bakoze 2014 amadini akakora declaration Satani acyasubira abantu bibiliya nimo umuntu akiba akavuyura akajagari kuko tukamureka iyo baza kusomerwa bibiliya na Yesu nsomere ijambo hano rimwe cyo mu Yohana 5:24 4 haravuga ngo ni ukuri ndababwira yuko umva ijambo ryanjye akizera wantumye aba afite ubugingo buhoraho kandi ntazacirwa iteka ahubwo abavuye mu rupfu ageze mu bugingo nimwumve abantu bumvise ijambo rya Kristo nimwumve abantu bumvise ijambo rya Satani ako kanya Yesu yari yahiriye ati nuko inukuri ndababwira yuko uwumva ijambo ryanjye akizera wantumye ako kanya hari ikintu cyita kimubaho ahita abona ubugingo buhoraho yego turareba amadini imyaka n'imyaka bamaze basenga nta bugingo buhoraho bagira ninde byishije bibiliya ni satani ni iriya ya satani ni satani ni Yesu wundi ni ya mana y'iki gihe imaze imyaka n'imyaka kandi yashinze amadini ishinga amakorali yanyu akomeye yabasapotinga bashyira hejuru ariko ntimurumva ijambo rya Kristo n'umusirimu haba umwishije ijambo ryanjye rya Satani wabasomeye bibiliya basomeye bibiliya ariko Yesu yari yahetse yewe umuntu wakumva ijambo ryanjye akizera wantumye ako kanya ahita abona ubugingo buhoraho yego ikindi uwo muntu azigira acirwa ku iteka aya madini ya Satani yasomeye bene Satani irigwa aciye abona ku iteka mwongere mwihane mwongere mwakiye Yesu mwami mukiza misabo guharagizwa nta bugingo buhoraho bagira abanyabyaha mwe nanjye ndababwira nanjye nibwira nubwo ndi umushumba mukuru nanjye mwabona ndimbutse sibyo nanjye ngomba guhura nitunganye ariko se yavuze ngo uwumva ijambo ryanjye iki uretse kutabona ubugingo buhoraho ntazigira acirwa ku iteka uwo mwanya aho abavuye mu rupfu ageze mu bugingo none abantu bamaze imyaka n'imyaka basaziye mu rusengero bakiri mu rupfu kuba mu rupfu ni ukuba mu buzima bw'iki bwo kwicira ku iteka ubona n'imivumo babamo za mivumo babamo za kandi bakuramo dogitine zabo n'indirimbo zabo n'imisegeri yabo ubona ko ari umwijima mu gihugu babiterwa n'iki kandi basoma bibiliya ku cyumweru bafite basomera bibiliya mu byumba by'amasengesho bafite basomera bibiliya muri burakeye bazikora bafite basomera bibiliya za seminari bafite basoma bibiliya muri teoloji hari uwabigishije abigisha bibiliya muri teoloji bageza PhD umwigisha wabo bibiliya ninde niriya mwana iki gihe ni satani tuzome iki ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye ikibazo gikomeye Petero wa mbere 1:23 uravuga ngo ngo ko mwebwe mwavuze ubwa kabiri mutabyawe n'imbutibura mubye n'imbuti itabora mubeshejwe n'ijambo ry'imana rizima rihoraho abantu babwe ijambo ry'imana rizima rihoraho ariyo jambo rya Kristo abahuye naryo nkuko Yesu yivuze baravutse babyo n'iryo jambo yego kandi ibyo nimutse tabora uburi umwana w'Imana ufite ADN y'Imana ufite gukenaho kw'Imana ufite ubugingo buhoraho utazigera ucirwa witeka ni ijambo rya Kristo ubugingo bwawe wije mu rwa Kristo mu mana uba warahuye kuko na Kristo uba warahuye n'ijambo rye Yesu yari yahiriye hari naho ugeze kubivuga muri Yohana 10:34 ngo muri Imana ari ijambo ryajeho ngo muri Imana ijambo rya Kristo muri ryajeho muri Imana rero n'abana b'Imana make n'abana b'ijuru bisimba byose bafite ubuzima na kamere by'Imana bafite kwera kw'Imana bafite gukenaho kw'Imana bafite ubwiza bw'Imana bafite umwuka w'Imana ni Imana b'ijambo ya Kristo ryajeho ariko ijambo rya Satani ryajeho kandi yabasomye bibiliya ni umunsi n'abanyabyaha pasteur w'umunyabyaha bishop w'umunyabyaha padiri w'umunyabyaha shehu w'umunyabyaha umva n'abanyabyaha farade debo ku imyaka n'imyaka ishize abasomye bikiye
bibiliya ariko bayisomerwa na marayika w'umucyo usa na Yesu rimwe na rimwe ushonyije nawe usa nuwo midini rikomeye mwisi wizera iyi imana igatanga igatanga ibitabo nyine igasomesha ega bitabo byanditswe ko yabisomesheje kandi mu Faransa hari n'ibitabo bitwa bya Gikirisitu nagiye mbona abantu ewe data we ngibije bitabo ngo ni ubuhanuzi ngo ni ibitabo ngo by'ubuhanuzi ngo ibitabo by'iki ibona bikomeye cyane biremereye ariko kuko abantu batamenye uyu muntu basomesha uyu muntu ubenspira uyu muntu bahumekera ijambo rye isi iri mu kaga uretse kuwiteka n'umwuka we bari guhishuka ikintu isi imaze imyaka isenga nkuko yabisezeranije ubundi karaka gakomeye dore ikintu gishekeje nk'iri jambo baze kuvuga ze kuri Yohani 10:34 uramutse uvuze kuri Imana nkuko bimeze abantu ntiwabakira ariko we kandi noneho Imana nto ijambo rirabisobanura wese yasome twumve ngo Yesu arabasubiza ntibyanditswe mu mategeko yanyu ngo navuze ngo muri Imana noneho 35 nuko ubwo yabise Imana abijambo ry'Imana ryajeho kandi byanditswe bitabasha hano uramutse uvuze uti ndi Imana cyaba ikibazo gikomeye kubera iki kubera ko hari rya jambo Satani yabahaye bakiriye iry'Imana ry'ukuri barirenga ariko Satani yarababwiye ngo mujye muvuga ngo turi abanyabyaha sibyo kuko muri abana banjye mujye muvuga ngo turi abanyabyaha muri mu ngo tubuzukira n'abajya basenga ngo mana ngo turubuzukira ngo ntacyo tubuke imbere yawe uri kumva ngo rwose byabindi ngo dufite imivumo ngo dufite karande dufite ikiremwa gishya cyabyawe n'Imana kirahishe ibyo bavuga ngo umuntu muri Kristo Yesu aho icyari mu gihe ibya kera bishize biba bishize sefa Yesu yatura muri wowe kuko ntabwo ugasigara na reka da ntacyo asigara Yesu atuye muri wowe ubwo biba byakemye bavandimwe bavandimwe Yesu waje muri mwe nibwo kuki Yesu yaza muri wowe agaturana n'icyaha birashoboka ese muri Yesu yaza muri wowe Yesu muri cyaha icyo atagikuye yagikuye ari makina bavandimwe rero nimubona kaga ariko rero igikerageza kugira ngo musobanukirwe bavandimwe nimba turi kubabwira Imana y'iki gihe ni ukwiteye ni ukwiteye yigisha Bibiliya yicuritse ariko irayisoma ariko hari igisoma umurongo wose ikawusoma neza ariko igashyiramo ka kondisiyo igashyiramo utugo byori twari kandi isi yose yuzuye abantu be yuzuye amadini ye yizeye ibyo Satani yavuze ikintu kibabaje ni uko aza nk'amarayika w'umucyo akensipira abantu bavandimwe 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 bagiye mu Rwanda mu Rwanda ntabwo bazadukira mu Rwanda deklarasiyo irahari iriya yo tuzayigarukaho umwuka wera yarayibasomesheje muvuge yuko mutigeze muvuga ubutumwa bwiza ubwo mwasomwe bwa Bibiliya n'andi ninde wubatse amadini guhera mu gihumbi 1900 kugeza 2014 ninde ninde wasomye Bibiliya ninde wabyigishije za teoloji mwaharuye mu izina ryanjye iyo ngiyo umva deklarasiyo yo tuzayigarukaho ntabwo biranaduciye ga biranakwiye ko buri munyarwanda wese amenye iyo deklarasiyo bazayimenya faraka nkurike dusubiza hanga buriya bumva bumvise bumvise ariko amahirwe dufite no kuri Imana y'iki gihe yamenyekanye ubutumwa bwiza bwa Kristo ijambo rya Kristo riri kujeho urabimenya kabisa uravuka ikiremwa gishya ukaba umwana w'Imana ufite umwuka wera ufite ubugingo buhoraho ukumva uwera ntiwongera gutinya abazimu n'iki uraryama ugasinzira impande ivuze waba uri hehe waba uri gucuruza waba uryamye haba mu mvura haba umva haba mu isoko haba mu rusengero umva wajya mu aho wicaye hose wajya mu ijuru uri umwana w'Imana ufite itike yo kujya mu ijuru wahawe ingwa twumva nyine Yesu yavuze ngo uwumva ijambo ryanjye ntazigacirwa ku iteka abafite ubugingo buhoraho aba yavuye mu gupfa ageze mu bugingo rero ibiri kontere ibyo ngibyo ya madini ahora asabiriza ubugingo ahora uhita umenya nyine ninde wayashinze mu izina ryanjye bifashije iki gitabo igitabo cyo cyose uwakibasomeye uwakibahaye uwakibandikishije n'ubwo nyine tumaze kuvuga Imana y'iki gihe buriya rero ko ubabwiye ko Imana y'iki gihe yamenyekanye
buri gutaha twatuzabire kuko amenyeka amen amen ubuvuga neza abana beza abana b'Imana abanyeshuri beza ba ndabajya na family tv twebwe turabakunda cyane amen amen